ariko mbere yuko dukomeza reka tubanze twamamariza abantu narana nana nana narana nana nana cyikumba rumeze neza gusa navuzwa n'iki kumera neza ubu ngubu sigaye nikorera isabune yanjye iriwe njye gutaka ko unakumbuye ibanga nshobora kwikorera isabune shampoo n'ibindi byose bifasha nibereye iwanjye waba ukeneye kumenya gukora ibintu byinshi bitandukanye wibereye iwawe homemade tugufitiye igitabo kirimo amasomo menshi atandukanye wakwifashisha ukamenya gukora isabune shampoo pomade gukora amarangi atandukanye vaseline n'ibindi byinshi cyane ufitiye kandi n'ikindi gitabo kuyemo uburyo 30 ushobora kwifashisha ukora juice cyangwa se inzoga soma iki gitabo kene ibindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 82 82 cyangwa se 0729 99 93 13